Angije arambwira ati rero reka nkubwiye ikintu nakuzaniye hano ndashaka ko turyamana ndamubwira ni se gute kuri umugabo wa mama nkaba nkufata nka papa waje kuturira gutumbwira ko turyamana arambwira ati ni mama n'undi ntazabimenya ngo sinzabura kukubera papa wawe wowe nyine ubikore nzajya nguha amafaranga mbese akanyezeza ibitangaza ndamwani barakubeshya sinaryamana nawe uri umugabo wa mama kandi imbaraga akoresha abere nuko ubanza akagenda agasambanya abagore kugira ngo abashe kubona imbaraga zo kubona ibyo avuga turabasuhuje nshuti bakunze urugendo TV ndetse niyobokamana TV nkuko musanzwe mubizi ko rimwe nari mu rugendo rwinjira mu yobokamana abadukurikiye bari mu Rwanda bari hanze y'u Rwanda mwese inshuti z'urugendo TV niyobokamana turabasuhuje cyane uyu munsi rero urugendo TV niyobokamana twakoze urugendo kuri screen za telefone za ncanga za machine za nyo muri kwabona ababyeyi babiri n'abafite televiziyo ubwo ni screen ni screen twifuriza abantu kuri bose babireba sari biriya byo mu mugi nazo ni screen ni projecteur samo meze neza meze neza noheri nziza pasika nziza ampaye nari ngutarukije Pasika nziza kuri twese n'abadukurikira bose dufurije pasika nziza kandi tubabwira ngo iyi pasika igomba kugusigira ko ubwo Yesu yapfuye akazuka byanze bikunze ubwo batubwira ko azagaruka azanagaruka tugomba kubyitegura kugira ngo dukore neza azatujyane mu bwami Jo twihuta cyane hari imbere reka tubanze twakira abantu dufite Yesu ashimwe munatubwira amazina yego Yesu ahimbazwe nitwa Mukamana Jeanne Darike n'umubyeyi w'abantu munane imfura yanjye y'umuko n'uyu nguyu iyo niwe imfura yanjye namwe muribwira abadukurikiye nitwa Wineza Vestine iyo ni mama uyu ni mama wawe yes samu bano bantu rero turabazanye kugira ngo tuganire turaganira ku bintu biba bigiye bitandukanye ariko by'umwihariko reka tubanze twibutse uyu nguyu ni madamu wa Abeli ni wa Pst.Abel Buhungu Pst.Abel Buhungu ni wa mu mama yataye akamutana abana twabasuye rero ntabwo tuba tubasuye kugira ngo kwerekane yuko tuje gusebanya nk'uko abantu babitekereza ahubwo twebwe tuba dukora inkuru kugira ngo abantu bamenye ukuri niba tubaha ukuri ku inkuru nyine ni ngombwa ngo tukubahe tunabikurikirane ese nyuma yuko amutaye buzima bumeze bute reka tubaze wenda bari cyo tumubaze nyuma yuko ntaye ubuzima nyine buragenda gake gake Imana iragenda ikora ibintu n'ibitangaza ariko gusaturaho gusa twahuye n'ibindi bibazo bikomeye kubwo ikibazo cy'umwana w'umwuzukuru wavukanye ikibazo si umwe si babiri uyabaye wa gatatu ubuzima nubwo bwashatse kusa nkaho buba bubi ariko ntago Imana yabyemeye Imana yakomeje idutungisha Imana yakomeje itwohereza abaterankunga Imana nta kintu itadukoreye usa nuko nyuma twaje kugira ikibazo cy'umwana urwaye tura mwana nyina yamubyaye arwaye turazenguruka guhera mu gasata kuri centre de santé turakomeza kibagabaga birananirana dukomeza kumuhima birananirana tujya CH kabirananirana nicyo kibazo twahuye nacyo ariko si ubwa mbere nabera gihari icyo kibazo cyari gihari ariko uyu munsi twabahamagaye kugira ngo tubabwire ukuntu mwadufasha kudutera inkunga tukajya kumuvuza Faisal kuko batubwiye yuko tutazamuvuza kuri mituweli ari ukwishyura ijana ku ijana nikaba nta bushobozi dufite bwarashize none nagira ngo mudufashe ko mwadu nimba wenda ibyo turaza kubigeraho wenda nimba ntagiye kure tuganira ubwashize wambwiye ko hari umwana wawe w'umukobwa mukuru ugirani wigeze ugirani ibibazo na Abeli biri no mu ntandaro zo gushwana kwawe na Abeli cyane niwe uyu nguyu niwe uyu nguyu niwe bashwanye cyane bamuziza yuko yamusabye ko baryamana basambana umwana akabyanga akaba ari cyo kibazo yahuye nacyo cyo kumuhemukira aramubwira ngo urumva mbese yavuga ibintu akoresheje ijambo ry'Imana ngunyuririyeho wese aragwanga akavunika
ubwo akajya amubwira ati wowe ntago uzabyara ibintu bizima abana bawe bose bazahomba bazaguhombera ibyo bintu tugerageza no ku uyu mwana gerageza no kumusaba imbabazi ati ko twatonganye kandi uzi ikibazo twari dupfuye wambabari ugasengera umwana wanjye ukamukuramo ibyo wamushyizemo kuvuga ko ari Imana iba yagutumye atagakira ko nagusabye imbabazi ati we nta mbabazi wansabye kuko wazinsabye zitavuye ku mutima ati se zitavuye ku mutima naguhamagaye kuri telefone ndi mu bitaro atugumva zitare zivuye ku mutima ati wasengeye umwana wanjye agakira abera aranga rwose aravuga ati ngiyewe ibintu nakoreye bebe ntago byakunda rwose byararangiye ubwo nukwihombera wenda twajya kure reka twihere nyirubwite atubwire inkuru kuri yatangiye intandaro y'ibyo bintu byose kuno yatangiye rero yaramaze kubana na mama nk'ukwezi kwari bamaze nk'ukwezi babaye warangije nibwo yambwiye ati ngwino tugende kimisagara ko numvaga ndi kurwana ndakura amafaranga kwiyogoshesha ati ngwino tugende kimisagara ahantu ntuye hari umuntu ugiye kuma amafaranga maze nawe ngo uheho ugende wiyogosheshe turagenda twagiye n'amaguru tugezeyo barabatwarabanaga kimisagara ahantu uvuga yatuye ni yaratuye ni hehe kumura kwa hafi y'umurenge neza ko abana babiri yabanaga na mama wawe arabana kimisagara kuko yagiye kubereka hariya kandi afite ahanda ubundi niyo kataye abereka hati ngemba ngenyine kandi afite umugore abana kwanza si n'umwageze hose ababwira ko Imana yebamuhaye niyo kataye cyane uzuwe ngaho tuzagira tuzahindura okay na reka komeza tubwire naje turagenda ageze mu nzu nyine nicara muri salo arambwira ati ngwino nkwereke varisi nshaka kuguha ndagenda ndayireba varisi nini nziza cyane angije arambwira ati rero reka nkubwiye ikintu nakuzaniye hano ndashaka ko turyamana ndamubwira ni se gute kuri umugabo wa mama nkaba nkufata nka papa waje kuturira gutumbwira ko turyamana arambwira ati mama nundi ntazabimenya ngo sinzabura kukubera papa wawe wowe nyine ubikore nzajya nguha amafaranga mbese akanyizeza ibitangaza ndamubwira ni barakubeshya sinaryamana nawe uri umugabo wa mama arambwira ati noneho rero niba wanze gasopo kuzabwira mama wawe icyo kintu cyabaye ndamubwira nti ntacyo nabyo nzamubwira kugira ngo nkunde nsohoke nubwo nahise nsohoka ndataha noneho ndatekereza ndavuga nti uyu mugabo utangiye bino bintu nta n'ukwezi kurashira umwana wanjye ku ngufu niba se muhakaniye bari umuntu wanjye bafite ubwenge bwo guhakana ndavuga nti rero ngiye kubibwira mama nawe agira uko amucunga amenye umugabo babana nawe uko ameze nanjye ngiye mbibwira mama mbibwiye mama baza no guserera nyine bitabirangira arangije arambwira ngo unteje mama yena arakwiyamye ndamubwira ngiye impamvu mbivuze ku kwishinganisha bari umuntu abanjye arambwira ati sawa arangije nawe mfite igitenge nawukanye kuko nari mfite umugabo arangije ndawukana ntahana igitenge nyibitsa mama nyibikije mama ndamubwira mama kimbikire nzakidodesha umugabo aba aragifasha agiye kukigurisha akigurishije nibwo nabajije mama ni mama ndeba cya gitenge nge kukidodesha mama kirebye arakibura abahungu aberanyije aravuga ati ni nge wakijyanye ndamubwira kuki wanjyaniye igitenge ngo we ntawe uzi ibyo wankoreye ndamubwira igitenge cyanjye nazanye gutungurishije nibi turaserera nzana n'abayobozi ndababwira ni nge umugabo yangurishije igitenge nami igitenge cyanjye umugabo aravuga ati nzakikwishyura ndangije abayobozi baranabyandika avuga n'itariki arangije ibyo bibaho mu buryo nyine bwo ngo nzakimwishyu itariki igeze namwani uranyishyura igitenge ntacyo nyishyura arambwira ati ntacyo nakwishyura turasera mpita mbwira abayobozi ni uyu muntu mpita mbabwira uko yambwiye namwani umuntu washaka kudusambanya uyu muntu nta mahoro aduha abayobozi ati tugomba kumusohora baramusohoye ku manywa y'ihangu na nabi cyane bambwira ati buto wavuze ko uje kuba papa w'abana ukawubatera stress kandi ari wagakwire kubakiza stress wabasanganye arangije baramwirukana namaze kumwirukana haciyemo iminsi naburaga nk'icyumweru ngo mbyare njya kubyara ngiye kubyara mbyara umwana
ako muri icyo gihe nsubiye inyuma gato muri icyo gihe ari bari kumusohora yaraje aranyegera abantu batumva arambwira ati uzansaba imbabazi uzankenera birenze uko ubitekereza noneho naje naje atambwira ngo musomere ijambo arambwira ati muri bira haranditse ngo icyo umuntu azahambira mwisi ngo namwije kizaba gihambiriye ni iryo jambo yambwiye sinza aho riri rwose naba mbabeshye mvuze ngo riranditsa ndavuga nti shayo ni imitwe yawe byose wantwara iki nini ndamubwira nti nta kintu wantwara nibwo nagiye kubyara giye kubyara mbyara umwana waboze nimbabwira umwana waboze mu byumve ino inzara zaravuyemo akagura ari igisebe kose mu mutwe wuzuye ibisebe abaganga baravuga ati iyi ni mburugu ko bahise bavuga ese mama ko tubona wipimishije twabona byose bisubizo bisa negative gute umwana avutse gutyo bampi bahise bamfata amaraso bafata n'umwana baramupima baraburi indwara ayo bata ariko nitwahita tugusezera dore ko umwana ameze jya kumuhima ngeze kumuhima arangije nibwo yabwiye muri umuna wanjye muzabure ibyo beba azabyara niko banyita niko kazina bakunda kunyita niko nakuze nitwa arangije naje muri umuna wanjye arahamagara arambwira ngo noneho ngo abere ibintu avuze aravuze tuzabure ibyo beba azabyara ko ntabwo twamubwiye ko wabyaye ndavuga ni uyu muntu nitamuhamagara kuri telefoni ndamwane rwose ndagusaba imbabazi ko naguhemukiye nkagutuka nkaguteza abantu rwose mbabarira uze usengere umwana nuko wambwiye ko byo mu ijoro by'umunsi yo bihambire no mu ijoro yabihambiri ngwino umpamburira umwana ndebe ko nyura umwana muzima arambwira ati ugomba kunsaba imbabazi neza ndamwe none rero uwo uzazi ngenzi kwisaba visa ave tureba naje ndavuga nti aranje ndavuga ati nzaza nuko yambwiye nkomeza kumwingira naje mamagara mama ndavuga nti mama munyingira wenda warabyemera umugabo ageza arabyemera araza aranda mwingira ndamubwira rwose naraguhemukiye nkuteza abantu mbabarira rwose sibizongera mbarunyiriza umwana arangwa ati nzana umwana rero hano musengere ndagenda muri newe niba umwana aho yarari ndamuzana arangije aramusengera amaze kumusengera arambwira aranje aravuga aza afata amazi muri ya mucupa rya niri amutonyangirizaho Anaje aravuga nyine avuga amagambo menshi nyanga ari gusenga yarafite ibisebe yagifite kwaguru no kuntu kibyavukanye umwana yahise atema umubiri wose urabona ubushye bigatutumba nk'ubushye uruhu nyine rukomuka hakazamo amazi abaganga babibonye baravuga ati uyu mwana ndabona arembye tugutransferese hashika mita ngenda ngiye baramwakira barambwira ati mama indwara turayizi ibaho niko muganga yambwiye amwana imoga imana ishimwe nibibaho nise umuturahari aturahari bamutera nyine urabona bamutera antibiotique zose uyu antibiotique imara icyumweru arambwira ati mama noneho urebe kugira ngo umwana akire biri kwiyongera ati rero indwara yawe umwana wawe iri kuducanga nuko bambwi ariko turakomeza tugerageze barakomeza baramuvura baramuvura mara y'amezi abiri ngwaje umwana aragenda aranyunyuka asigana nk'ibiro bitatu nibyo yavuga nabyo yavuga 3500 nabyo 3500 yivaho arangije na muganga mukura w'abana arambira ati ngwino nkubwire mama tujyanye nange nicazana arambira ati uyu mwana wawe yatunaniye indwara twakekaga siyo namwanye se muga ubundi uyu mwana umukobwa ko hariyo uyu mwana umwana mwavuye yarabivukanye munda ava munda nawe afite ibisebe ngo hoya ngaho twavuye nibakuru ngo byatutumaga tubaha umuti ngo tukaba umuti wo gusigaho ngo niwo kunywa birangije bikagenda mwana rero wanjye yarabivukanye atandukanye n'abo ngabo barambwira ati mama umwana waratunaniye tujye gusuza kibagabaga bajye bamupfuka bwamupfukaga umubiri wose kuko nta namwe nari mfiteho guterura ngeze kibagabaga ngo naremeze amezi rero nawe gusashwe bakunaniwe nta kindi kintu bagufasha bahita bakubwira ko tujye gusuza ku karere nyine mu bitaro by'akarere ariho bagufashiriza nyine mpageze umwana yahise apfa amaze gupfa ndavuga ni ubwo wenda n'uyu nguyu yabikoze ntabwo wenda bizongera sinahise nacecekana n'ikintu nongeye kumubaza haciyemo umwaka nahise ntwita undi ubwo numva umwana yarapfuye mpita nsubirana n'umugabo w'umunsi twashyinguye nibwo nasubiye ku mugabo ndi maze nk'umwaka mbyaye wa wundi wagiye nyine nkumva ko nzabyara umwana muzima kuko numvaga nta kibazo mfite nawe ngiye kumubyara nawe aza kwakunda noneho ntangira kugira ubwoba nabana uyu mugabo abana na mama ntago nzongera kumuhamagara kuko ibyo yankoze ndabona n'ubundi nta kintu yamfasha narinze mushyingura
nta muntu umbwiye naramushyinguye muri lockdown ya mbere kuresha eshatu naramushyinguye yaramaze w'amezi atanu avutse atanu mubana mu nzu abaganga naramubyaye kumuhima abaganga barambwira ati mama none tugufasha iki ko bona nari nk'uwa mbere nuko bambwiye barabanje bavuga ati hari umumama waje umeze kujya ni njyewe ahubwo se mama tugufasha iki ko n'umuntu turi mutere ya miti nta kintu uri bimufashe urakora iki n'umwana ni mu mwana wanjye mutahane nuko nababwiye naramutanye ambana h'inyama neza mufite mu nzu nkajya nsigaho za fisidine framazine nkagura croxine ibintu n'ibindi bikamura nyine ngo ndebe ko yakira biranga neza noneho ubwo byanze yarapfuye ngo nahamagaye mu mwana n'umama na wa wundi yapfuye kuko mama ntiyavaga mu rugo sinzi namwe se kuki mama ataza kunsura kuki mama ataza kureba uko umwana ameze ako simbitinde uko nabaga nyine kiribazo cyabaga ari cyanjye ntambwane mama umwana nawe yongiye arapfa naramuhamagaye bibaho nibwo nahise nsamera kukiriryo nasamiye kukiriyo uyu ngu kukiriri oya ni kukiriyo ko nari yari yapfuye ndangije ndavuga nti ubu noneho mana ngira ubwoba kuko namutwise ntabiteganyije ndavuga nti noneho yavuka ameze nka wa wundi ibizami byose kwa muganga ni negative nta kibazo mba mfite ndavuga ni ngomba gusenga ndasenga ngira nti ndangije njya kubyara uvuge ni Imana yakubwiye ariko njya kubyara noneho rero mu gusenga Imana banajyanye na Imana ikambwira ati umuntu wagukoze bino bintu ni igitambo yatambye mu nda nazo njye kuzavamo umwana muzima nuko yambwiye ati uko wagenza kose sibye Imana niyo yagutabara kuko nta muntu umwe wakuvura barambwira ati igitambo yatambye mbese inda yawe nta mwana n'umwe wabyara nkakomeza nkasenga mu kwizera nkavuga ni wenda Imana izabikora ariko iburyo Imana ikora iko ishatse kandi ikore mu gihe cyayo ntangije nibwo nagiye kubyara amaze ukwezi n'iminsi mbyaye nawe mbyaye avuka gutya uyu nawe niko ameze avutse gutya ndabwira ni noneho nkuri iki mama garo ndabwira ni mama nongeye mbyara umwana umeze kwa kundi nibwo nabwo urumva leta gutransfera ko mbyara centre de sante nibwo abana nasive nabyari hano rwinyana muri hano mu gatsata kibagabaga nibwo bamuvuye ndabwira ni mu transfer ya hafi njye kumuhima no kumuhima ndahagera mama barambwira ati mama ni wowe nanone bari bamaze kumfata isura ndavuga ni njye muga ngo mana ishobora byose ati turagufasha iki ndavuga ni njye musezerere na hano umwana wanjye nundi nta kintu muri mumfasha arabapfira mu ntoki nk'uko undi yabapfiriye mu ntoki mumume mutahane kuko nundi wa undi nawe mwari mwamaye yarapfuye arambwira ati rakintu twagukorera tugiye kugusezerera ariko uzajya safayisari wenda urebe ko hari ikindi kintu bagufasha none se mugafayisari mituweli irakora ngo reka ndavuga ni namwese nayakura hehe ntangije arambwira ati nta kintu twagufasha ndangije ndavuga ni reka mugeze fayisari mwereka umuganga wa fayisari arambwira ati mama ati kugira ngo tugusuzumire umwana turaguca amafaranga menshi ndavuga ni muganga arambwira ngo kositasiyo ngo ni bitango ni mango ni magana ane gutyo niko yambwiye kosiyo nabandi munsi ya mituweli niko aratereka ariko nanjye nahise mucyura nta kintu navuze nahise mungana indaje nahise ngenda umwana ndaza ndamuryamisha none mama umuntu uri kureba kino kiganiro ari kwibaza ati niki gituma ukeka yuko Pastor Buhungu Abel yaba ari we wabikoze cyangwa yaba ari inyuma y'ibingibi ikintu nshimangira ko ari we wabikoze hari ugukeka hari n'ikintu wiboneye njyewe yarabinyibwiriye visave n'umugabo wanjye hari na mama hari yakubwiye ngo iki ubwa mbere ni babwiye bari umuntu wanjye ngo nzareba ibyo nzabyara noneho ndamuhamagara nawe abwambwira uburyo ambwira ati ngikihambiriye mu isi ngo no mu ijoro kiba gihambiriye noneho ntekeza amagambo yambwiye musohora mu nzu mumuteza abantu ambwira ko nzamusaba imbabazi nzanamukenera iki ni ikintu mpamya ko ariwe nkavuga ni niwe nuko yambwiye ati aho nagushyize n'uwundi nanjye mbikoze nabyangiraho ingaruka nubwo rero genda nyine uryama n'umwana wawe aho yagusize aho yanshyize ngo nawe ngo aramutsa nk'uyu by'ibitambo ngo nanjye nkamukuyeho ko nagira ikibazo
nuko yambwira wani ntoya ndavuga nti komeza ndamwinginga arambwira ati ntibyashoboka nimba baze wansabye warambeshyaga atangira kuzana impamvu zitagaragara namwese naguhamagara mbona umwana wanjye ari gutemuka Nero y'inyama nkahuye ngo nta gusa imbaza nazikuye ku mutima. Ti bebe ntago byakunda byararangiye ibyo nangije gutanga narabitanze ntago nararahiye ntago nakwirahuruza. Niko yambwiye. Ubwo yabimbwiye nange ntwite inda njya gusenga bakambwira ati yo ndutwite izakwica. Ariko nawe ubwe kugiti cyagendaga bwira abantu yuko inda ntwite zanyica. Eh Imana nayo ikambwira tuzapfa ndamwe ngo mana ufite imbaraga zikomeye ziri hejuru y'abarozi ziri hejuru apfuna bapfumu ndakwinginzu nkize urupfu rw'umurundi naragenda byara imana imuteza kugira ngo mbyara umwana yagiye ibutare yasanze umwana namukubisase nka kwa kundi ngaba heburayo ngo bajyaga kubyara ngo bagasanga ngo babyaye kera nange nuko imana yabinkoreye abere yikubisaho ngaho asanga uruhinja narubyashye ubwo gusenga iki imana arambira ariko we yarambira ariko atari ngarutse inyuma yarambira ati uyu mwana bebe we ntago bikunda ntibishoboka we ntago yaba muzima kuko nararahiye ntago nakwirahuruza ni ibintu yavugaga visa vi nta muturanye utabizi nta barabizi rwose nge nibihamya ndabifite nabantu yagiye akorera ibintu bibi naba bagore bigeze bamujyana kwitangaza makuru burya ntabwo bamubeshyeye ura mugore wabivuze cyane agataho ngaho umuntu uri kubikurikira aribaza ngo kubera kiragihuta utavugaga kuko ari byo kubera iki wamubikiraga ibanga nimba nanibuka mwazanye kuyoboka mana ari kiganiro nabakoresheje uri kuvuga ukuntu ari umunyabitangaza ari umugabo imana yaguhaye ubitangaza eh ngira ngo abantu baraza kubyi nibinkundira dushobora kuza gushaka iyo kazana icyo gihe uvuga ati uyu ni umukozi w'Imana ni umunyabitanga umuntu Imana ikoresha wanavuze ko uri ya mwana wari utwite ari umukobwa akamusengera agahinduka umuhungu kubera iki cyo gihe ngewe rero reka mbabwire nari ntwituri ya mwana gusa akayavuga tuzabyara umwana w'umuhungu w'umukobwa navuga nti yewe ntago nshaka kubyara umwana w'umukobwa reka nzabyara umwana w'umuhungu noneho arangije abo ngubwo rero ngo uzabyara umuhungu urumva ntago yigeze ajya kureba muri ekografi kuwo mwana ari umuki ari umuhungu byo ni ibintu gusavuza ati mwe mugende muhamye ko nasengeye umwana mu nda gahinduka iki umuhungu nuko uvuga ngo ngewe nari nayoborwaga nk'uyoborwa na telecommande ariko ngeho maze gusengera imana nkangutse nahari yakuza wenda kuyoboka imana icyo gihe umuhamiriza utanga ubuhamya umurwanira ishyaka kuko nubundi byo gihe bari kuvuga uburyo akorana ni n'abapfumu mukora inkuru cyane ko babivuze nyuma ni nyuma ye bira babivuze nyuma niho nange naje gukanguka ariko nkagenda ndebe ibintu agenda dukorera nange nza gukanguka nyuma yabikoreye umugore wari uri muri kuvuga cyane arangije ngazamutereza umugabo w'inyatsi icyo gihe umugabo uwo mugore biramubabaza bituma mujyana mu itangazamakuru kandi bira bintu by'itangazamakuru baje kumusebya baje kubivuga nuko ari umugore yari yarinjira ashaka kumurya imodoka amuri iyi modoka baramufatira mu kiderenga agiye ngo kuyigurisha nibwo rero bahise bamwirukana ahantu yabaga ku mukecuru karuruma witwaga Petero Nira akaba arangije aramufata amufashe nuko abera hita yakoze iki yahise avayo ahita agaruka mu rugo nabwo yarantaye yarinjiye uwo mukecuru agaruka mu rugo ajya kumwishyuza ibintu atigeze asigayo yamwishyuje ibintu bihwanye na miliyoni 2,800,000 kandi aramubeshyera nani ikintu yigeze amutwara yaramucumbikiye atagira n'umusambi arangije ariko izo miliyoni n'ubu ziri mu manza kandi ari ibyo kumuhuguza aberewe n'ibintu akora yigwa ahubuguza abantu nk'uko akaza akigira inshuti nk'umuntu w'umupfakazi nyuma akazamubirindura akazajya kumurega yuko yazanye ibintu byuzuye inzu icyo kibazo twari tukubajije ni ukuvuga ko uza kwiyoboka imana ya ibyo mwavugaga ni ibintu yari yababwiye kuvuga ni ibintu yari yatubwiye kuvuga n'abari mavuye iriya hehaga na he yari yabahaye amafaranga ngo baze babe Esteri nkundi ingabo masegonda Esteri nyine ni ibintu yazaga nyine twahuye mu nzira mugira neza ndamwambika imyenda byo naramwambitse Esteri kandi nabwo nayo mwambitse adashaka ko mwambika kuko Esteri ninge yaraziranye nawe kuko niwe twasenganaga mu rubonobono ubundi abere ntiyaramuze abere yongeye yagenderaga kuri njye kwa ko nari nziranye n'abanyarwanda kuko nigiye nasuzaga abantu tuziranye ndi umunyarwanda abere ni umurundi
noneho nasuza abantu ngo kubera icyo umushuhuje nti none se ntabasuza si umunyarwanda mugenzi wanyu ese banyura ku muntu muziranye ntumuhereze intoki nyaguhereze intoki sakazanga ubwo no umuntu yasuza yarunwa nk'umugabo tuziranye yasuza ngo kucya gushuhuje ngubwo aragusambanyije ngubwo aragusambanyije ese muri make nge yantezaga abantu bakanyanga ntihagiye n'umuntu unsuhuzane nabona n'umuntu nge najya kumusuza nkabwo itino ni umusuza ndarara nasinziriye ubwo mbese nahoraga ngenda mbebera mba mu nzu nasohoka ngo kucyo usotse najya guha kuri butika ngo kucyo ugiyeyo mbese yari ibintu yarambitse mu bwoba kugira ngo ntazagira ibintu bye mvuga ariko kuri mwe na rimwe Imana ikoze igitangaza niyo mpamvu byabe ni nge mbeshyeze hano abari nta mana akorera abari nta ni satana akorera abari ni satana akorera kubaza bari abagore bamujyanye mwi bamuzanye mu itangaza makuru kandi niyo waje gufata inkuru icyo gihe bavuga yuko ari umupfumu uko afite imyuka bakorana ese koko nka wowe ndahumuntu mwabanye mu byukuri impamvu mbibaza n'umuntu uri kwa kino kiganiro abyumve neza rwose please kandi umuntu urajya no kuvuga ajya abanza yumva ikiganiro cyose kugira ngo bigende neza umuntu ashobora kumbaza ati Joel kukora iyobokamana ibundi iyi nkuru uri gukora iri kubwiriza iki iki shatse kuvuga niki niba uno muntu ari umukozi avuga ko ari umukozi w'Imana niba uno muntu afite abantu benshi uvuga ko hanurira niba uno muntu agenda ahantu henshi nyamara akaba kandi ahamirizwa n'abantu yuko ari umuntu ukora amafuti muri bene aka kageni so kuvuga yuko twe turi ko n'inkuru natwe turi abakiranutse cyangwa abandi tutakoze inkuru n'abari abakiranutse ijana ku ijana ariko tuba turi kubwira abantu ati ni musenge murye muri maso muri menge kubera yuko mu biyita abakozi b'Imana bose ntabwo bari abakozi b'Imana maze uwo mumara akaba ari utuma mpaguruka nkaza gukora inkuru nk'iyi ngiyi kugira ngo ibintu bisobanuke none mama umuntu rero yakwibaza wowe nk'umuntu mwabanye ese kuko abereko afite izindi imbaraga akoresha zitari iz'Imana mu byukuri wenda n'icyo wabitubwiraho muri make mu byukuri abera afite zindi mbaraga kuko izo mbaraga afite yarambwiye ati wowe narakubonye nkubwizo mbaraga nkoresha wamva mukabivuga kandi ko kurabona nabivuyemo ndabivuga ni muvuyemo rwose abera razifite rwose abera korana n'imyuka y'abarangi n'umurangi abera gikuzimu gutyo mbona nkubone yashatse no kubimbwira ngajyaneyo ndamubwira ngo ntago bikunda njyewe nkorera Imana kuko njyewe narasengaga abadayimoni baberi bagashya ugasanga noneho turatangiye turarwanye turamaranye kubera ko nasengaga imyuka akoresha niyo mwuka w'Imana nkoresha nago bikura ntago bihura niyo mpamvu abere tutigeze duhuza kubera imbaraga z'abadayimoni akoresha abere n'umurangi abere n'umupfumu abere ikimenyetso mpaya abantu bose asengera arakubwira ngo manza umbwira amazina yawe abari mu bihugu byo hanze arabwira ngo nimumanze munyoherereza amafoto yanyu ataramwoherereza ifoto ntashobora kugira ikintu akubwira ni ukuvuga ngo aramanza akakumurikira abadayimoni kugira ngo bamashe kumubwira ibyo abasha kubabwira amanza akagutwara ikuzimu akababwira ati kandi senga saa yine za ninjoro ati kandi mbese nizo katakoresha kandi imbaraga akoresha abere ni ukubanza akagenda agasambanya abagore kugira ngo abashe kubona imbaraga zo kubona ibyo avuga zo gusenya amatorero kujya mu matorero nta kibazo afite bagatangira bakarwana bagaterana ibipfunsi hari itorero hari akaruruma yashatse kwambura umugabo ku gitare cy'agakiza yashatse kumwambura itorero amuteza amahembe uwo mupasiteri aramubwira ati n'amahembe uri kunteza ntacyo ari buntware n'itorero ryanjye ntago uzaritwara uwo mupasiteri abaho nzabajyana nge nabwe ko nzababwira ibimenyetso n'ibitangaza abere sinzamubeshye namanitse ikiganza cyanjye agenda kimisagara ahantu ku mugabo oya kimisagara ahantu hari icyumba cyayoborwaga n'umugabo n'umuhungu witwaga Bowazi baragiye bararwana induru ziravuga kubera beri abari ngashaka kugira ngo umuyobozi w'icyo cyumba basenga Imana Imana ihishura yuko ari abari wabateje iyo myuka mibi yo kurwana kugira ngo asenye umurimo w'Imana ahantu ageze urugo agezemo rufite amahoro no mu Bugesera hose yarahato batobye nta mana babwira ahubwo abateragiramo imyuka mibi bose bagacika abasazi umuhanuzi umuhanuriye wese ahita amuvangira arangiza agahanura ibyo yamuvangavangiye hari ahantu bamubajije ngo abere ngo tuje kukubaza ngo kubera icyo uriya muhanuzi yaguhaye inka ni ikiganiro yasohoye ejo bundi bamusanze iwe mu rugo
iyo nka yayimuhaye nawe atazi uko yimuhaye kuko iyo kugeza imbere agutwara ubwenge akakubwira ati nguriza ibihumbi ijana ukabaruka yamuhayo nta yayaguha akajya muri butika agafata ibintu akikopesha ayo nta yaguha iyo umwishyuje kabiri gatata guteza inyatsi ugakinga ugahomba ivumbi rigatumuka mbese ni umuntu ufite ubumaji butandukanye ku buryo yageze iwawe wibeshya ukamuhiye nyawe ni umbisenkane ugukomeje ugakomeza ugakumurikirana ukamwishyuza ahita guteza inyatsi n'igihumbi ntiwongera kukibona nyamara kandi nyuma yuko hakozwe inkuru ivuga yuko yagutaye nawe nyamara mu kwisobanura kwe ntabwo yatinye kuvuga yuko nk'impamvu yabonye yuko mutagumana ngo ari uko ukorana ahubwo wowe n'imyuka mibi uri kuvuga byose avuga ko ari gukorana nabyo ngewe sinkorana n'imyuka mibi ahubwo ngewe narasengaga imana abera akabura amahoro imyuka imyuka nti uko yababwiye nu nta miti y'udupfunyika ko yavuze ko ari yawe wavurishaga abantu iriya miti y'udupfunyika abera arabeshya ngewe narabwiye ko nani mfite umuti mfite ikibazo cyo ndwara umutwe udakira uwo muti narawubemereye ko uwo muti nkufite wenda turi kuza kugana ku musozo jo wenda kugira ngo abantu baze no kubyumva neza hari uburyo nk'umuntu abyumva cyangwa se na beri ibiganiro kwagiye dukorana yagiye yavuga ati ese ibyo bintu kuki abivuze ubu wene ntihaba hari mu isebanya ryo gushaka kwangiza umurimo w'Imana nkora ese kubera iki yemeye kubyarana n'iryo gini koko rigikuzimu umuntu yakibaza icyo kintu wenda dusoza tuze tunavugisha umukobwa wawe nabatubwire icyo asaba abantu badukurikira murakoze ngiye kuko nta burenganzira nari mfite bwo kugira ngo wenda nashyikira abantu ba cameraman nkamwe kuko ngiyewe nange ubwanje no kugira kuri toilette ntago byakundaga niyo namaragayo iminota 5 yageragezaga kuza kundeba impamvu ntinze kuri toilette nuko uvuga ngo no kumuturanye twari duturanye ntago nayo nemerewe kwinjira ngo wenda nge kumubwira ngo wiriwe waramutsute noneho ariko kubera ko ibyose byaramenyekane kwako uyu mukobwa ni wasengaga nkamubwira ati genda usenge wumve iki Imana iri kuvuga Imana yamubwira ati uyaberi yadutanze higitambi kuzimu mbese nabana banje bose yadutanze hibitambo nukuvanga imbaraga zimuhesha guhagarara hariya kuri ya kamera kabwiriza abantu bose bakemera ibyo avuga ni ibitambo akoresha ejo bundi yapfushije umugore Burundi kubwo igitambo yari yamutambyeho kera gitambo ninge cyari gufata kubwo gusenga Imana kigenda gifata umugore we wi Burundi yari yarasize namutanze igitambo kandi nawe ajyaga mbwira ngazapfa nukuvuga ngo umugore wese abera rongoye agomba gupfa byanze kunze kuko nibyo bitamba tanga mba kugira ngo abone ububasha bwo guhanura ibintu by'abadayimoni nyine satani yamubwiye none nawe ku bantu badukurikiye abantu bari kureba iki kiganiro sinzi nimba wenda turibuze ku kubereka uburwayo uwo mwana afite ariko nanone hari ikintu wasaba abantu bakurikira Urugendo TV n'Iyobokamana TV bamaze kumva icyifuzo cyawe icyifuzo cyanjye nasaba naravuje biranga ariko bambwira ko ngomba kujya Faisal kuvuza umwana ubwo nyine na kusashaka no kumuhima byaranze barambwira ati twagufasha nuko bamya na Faisal bakagerageza nabo bakareba nanjye ngiye Faisal nyine barambwira ngo kostasiyo ni ibihumbi 400 ngo nta kuko na mituweli hakora nanjye ndambwira se mbuga ko nta bushobozi mfite ko nanjye ko mitora ryo mba nishingikirijeho nakiri ikintu mwamfasha arambwira ati nakiri ikintu twagufasha ubwo we nasabaga ubufasha bwo kujyana umwana Faisal nkareba ko we namurokora umugabo wanjye nta kazi kagaragara afite kamuhesha ayo mafaranga nubwo bufasha nasabaga gusa ngira ngo birumvikana cyane nkunda kubwira abantu ngo abajyana na Yesu gutabara abandi nibo bagabana umugisha w'Imana muganini wa ya nkuru duherutse gukora ibushize na Potre Mutabazi arimo avuga yuko hari ngo ni abahanuzi bw'iminsi 3 ni iminsi 3 y'ibitangaza aho umuntu yigomwa agagira ikintu akora ngira ngo no kuyu nguyu wahigomerwa ukagira ikintu ukora ukamunyuraho ubwe direct cyangwa ukamudutuma n'ukuri ubutumwa twabushyitsa rwose neza Imana ikaguhereza umugisha cyane reka noneho tumusabe atange nimero telefone kugira ngo ushobora kumubonaho wenda tubuze no kuyandika hejuru mu kiganiro kugira ngo abantu baze kubona byaba byiza wenda hari igihe ushobora kumuhamagara ukamubura abwo nibashaka na mama we ayishyireho 0 7 8 9 1 1 14 9 zisubiremo 0 7 8 9 1 1 14 9 rekana mama none hatange ize
Ni 0 7 8 0 umunani umunani 36. Ni 0 7 8 0 umunani umunani 36. Mama turimo wenda tugana ku musozo uko nyamara uvuga Abeli gukorana n'imyuka mibi ndetse n'ibindi byo byinshi niko akataje mu ivuga butumwa ndetse no gusengera abantu batandukanye niki wabwira abantu bari kureba kino kiganiro n'ubutu asengera ahamagara abamuhamagara bigenda gute kundi ibiganiro bye umwe wabaha kubuguriya mugabo ubutumwa naha abantu rera berasengera babe maso basenge cyane imana ibahihishurirwa ryuriya muntu waje kubiyobera nyamara intumwa ya satani ari yoberanya mu mana kandi ni umuntu ukorera satani kandi muri kwa gusengera kukubasengera abaha ibintu abangiriza ku buzima bwabo ababwira ngo ni imana bashyiramo kandi nta mana nimwe afite ari imbaraga za satani akoresha uvuga yuko yabatanzeho igitambo umva se ubukomeje gusenga kugira wenda ngo muzave kuzimu n'uyu mukobwa wazagira igihe abyara abana bigende neza ubwo muvuga yuko abana be harya ubwo uyu no wa gatatu wa kabiri no wa gatatu bose bagenda bapfa barwara ibintu bimwe kandi akaba yaragiye abyigamba uwumva kuba yarabatanze igitambo muzabisengera biveho wenda gusa isezerano rihari ko Imana izadukuri kuzimu dukomeje gusenga kandi hari n'abanyamasengesho bari kureba iyi kamera mbahaye icyifuzo cyo kudusengera mudufashe rwose bikomeye Imana y'amahoro yo mu ijuru ibereke gusa mudufashe Imana idukuri kuzimu aho yaduzitse ariko turabiza Imana iri hejuru y'imbaraga zabere Yes uyimbaraga za buhungu za buhungu abere Yes reka tubashimire cyane kuba mwakurikiye iki kigano kuyoboka mana TV ndetse no ku rugendo TV samu gakire urugendo wakoze cyane Jo reka ngushimire Imana iguhe umugisha nawe wakoze kuza ndagushimiye cyane